Itangiriro 21 umurongo wa 10. 21. Itangiriro 21:10. Nicyo cyatumye abwira Aburahamu ati senda uyu muja n'umugaragu we kuko umuhungu w'uyu muja atazaraganwa n'umuhungu wanjye Isaka. Amen. Amen. Sara abwiye iki Aburahamu? Ngo nasende Agar n'umuhungu we Ismail, kuko ngo ntabwo azaraganwa n'umwana we Isaka, kuko Isaka yari amaze kuvuka. Amen. Mu buryo bw'umwuka rero niho turi. Mu buryo bw'umwuka tukwiye kumenya neza mbere na mbere icyo bisobanura mu buryo bw'umubiri uko byabaye, kugira ngo tumenye icyo bisobanura mu buryo bw'umwuka. 22:23 byanditswe yuko Aburahamu yari afite abahungu babiri, umwe yari uw'inshoreke undi ari uw'umugeni. Uw'inshoreke yavutse nk'uko iby'umubiri bigenda, naho uw'umugeni yavutse ku bw'isezerano ry'Imana. Amen. Amen. 30. Mbese ibyanditswe bivuga bite? Biravuga biti senda inshoreke n'umuhungu wayo, kuko umuhungu w'inshoreke atazaraganwa n'umuhungu w'umugeni. Amen. Amen. Mwabyumvise? Ariko ibi rero nuko byabaye mu mateka ya Aburahamu na Sara na Agar, ariko biracyakomeza guhishwamo kuba birimo iby'umwuka. Yego Paulo agereranya umugore w'inshoreke nk'itegeko, hanyuma umugore w'isezerano nk'ibyo kwizera. Avuga ngo n'amasezerano abiri, isezerano rya kera n'isezerano rishya. Ari kuri 24. Ces choses sont allégoriques car ces femmes sont deux alliances. Paulo aravuga ariya, soma. Ibyo birimo umugani, kuko abo bagore bameze nk'amasezerano abiri, rimwe ryavuye ku musozi wa Sinayi ribyarira ububata. Iryo ni ryo rigereranywa na Hagari. Yumva abifata byarabaye, ariko birimo isobanuro by'umwuka. Natwe rero Agar ariwe nyina wa Ismail. Agar yarinjiye mu buzima bwa Aburahamu na Sara muri Egiputa, kandi ntabwo ari Imana yamutumye Aburahamu muri Egiputa, yagiye kwiyaranje, kuko Imana yamubwiye ngo azaguma Kanani, niyo Imana izamuhera umugisha. Aburahamu rero inzara iteye Kanani, ahita aramanuka muri Egiputa, ari we wabyibwirije muri kamere ye, ntabwo ari Imana, kuko igihugu cy'isezerano cya Aburahamu ntabwo ari Egiputa, ni ari Kanani. Isaka ntabwo ava mu nzira z'ubusamo. Rero abakristo babo niho dutsindirwa, tukabura kwihangana mu isezerano ry'Imana, noneho Agara akatwinjirana akatubyarira ba Ismail, kandi twamenye ko Ismail ni ukuvuga ngo tucya tuvuga ngo Imana yashubije, ariko twareba uwo mugisha w'Imana utuzaniye impagarara, utuzaniye kubura amahoro, utuzaniye guhungabana, kandi umugisha w'Imana niho icuzwa, kandi umugisha w'Imana ntagutera agahinda. Mwabyumvise? None rero hano turabona yuko kugira ngo Agar nako Aburahamu na Sara bagira amahoro, byabaye ngombwa yuko Agar n'umuhungu Ismail babirukana urugo Aburahamu.
igihe cyose bari bahari nta mahoro yarahari. Uko niko mu buzima bw'umukristo bimeze. Iyo ba Ismaeli ari wo ufite, kubera ko Agari yakwinjiranye mu gihe cyo kuburira Imana confiance. Ko twabonye ko kwizera gufite ibisobanuro muri Bibiliya, Abayobora 11:1, ariko isobanuro cyoroshye ni ukuvuga ngo la foi égale confiance. Kwizera ni ukugira confiance Imana ko itabeshya. Igihe cyose utizera Imana ibyo yavuze hano, wewe uba wimye Imana confiance, kandi Imana itivuga ko wayihinduye umubeshi. La foi égale confiance en Dieu. Kandi twabibonye kare, la foi nous lie à Dieu. Kwizera kuduhuza n'Imana, mais l'espérance nous lie aux promesses. Ariko ibyiringiro biduhuza n'amasezerano. Kwizera kuduhuza n'Imana, ibyiringiro biduhuza n'ibintu byasezeranywe. Rero ibyo bintu bajya babyitiranye. Haleluya. Kwizera kuduhuza n'Imana ni confiance dufite Imana ko ibyo yavuze ari ukuri, Imana nibeshye. Hanyuma ibyiringiro rero bikaduhuza n'ibintu byasezeranywe mu ijambo ry'Imana. Ibyo bintu bibiri rero nibyo turiga ku mugabo witwa Aburahamu, ukuntu byakoze muri we n'ukuntu ageze mu buzima bikamugora, kubera yuko Agayi yarinjiye mu gihe Aburahamu byamugoye na Sara. Ismaeli yavutse kuko bari bamaze kujya mu ngorane, bari bamaze kwinjira mu bwira kabiri mu byo kwizera. Izuba ryo kwizera ryari rihishe, none haza ubwira kabiri. Bahita rero Satani aprofita, ahita abazanira Agari. Kandi mumenye ko Agayi yavuye muri Egiputa. Agayi yavuye muri Egiputa. Batarajya muri Egiputa Agari ntabwo yari ahari. Ni igihe c'est lorsqu'ils ont séjourné en Égypte, ni igihe bari muri Egiputa bahunga inzara muri Kanani. Aho niho Agayi bamufashe nk'umujakazi ari agakobwa. Okay? Ntabwo Agayi bamubonye mu bisezerano, ntabwo yari Kanani, yari muri Egiputa. Hanyuma rero bamaze kwinjira mu buzima bwabo, noneho icyo gihe batangira gushidikanya ko Imana ibyo yavuze ntabwo izabisohoza. Agayi Sara aravuga ati turashaje, ntabwo tuzabyara dushaje, fata umujakazi wanjye umubyare w'umwana, none tuzabone umuzungura. Aburahamu arabyemera. Hanyuma aryamana na Agayi, avuka Ismaeli. Ismaeli twabonye ko bisobanura ngo Dieu a entendu, Dieu a exaucé, ngo Imana yumvise yashubije. Ariko twajya kureba neza, ntabwo ari isengesho Imana yasubije, ahubwo ni arrangement. Ni arrangement kuko baronse icyo bifuzaga, umwana, ariko bamubonye adaturuka muri rya sezerano bari bakwiye kwiringira, ahubwo aturutse muri arrangement zabo. Ariko mumenye Ismaeli yavuye muri Agari bahuye nayo muri Egiputa. Mu buzima bwacu ibintu byose twita imigisha, twitwa ko twashubije, tuzajye tureba yuko bitavuye muri Egiputa, bikava mu isi no mu nzira z'isi, hanyuma tukabyita ngo twashubijwe. Agari bamuvanye muri Egiputa ababyarira Ismaeli, kandi twabibonye kuva Ismaeli yavutse nta mahoro yongeye kuboneka hagati ya Sara na Aburahamu. Byari umwiryane, byari intonganya, byari ibibazo bikomeye cyane, zari impagarara. Natwe rero mu buzima bwacu twitwa abizeye Imana, turebe nimba ibyo twita imigisha atari ibintu biva muri Egiputa, atari ba Agari Satani yatuzaniye bakatubyarira ba Ismaeli.
tugatangira kuba muri ibyo mu byo twitwa imigisha, ariko tubibamo nta mahoro dufite, tukabibamo turi mu gahinda, tukabibamo turi mu mivurungano, kuko nta na rimwe uzatunga Ismael hanyuma ngo ugire amahoro. Kuko Ismael bivuga ngo nasubijwe, ariko si Imana yasubije. Kuko Imana yabwiye Aburahamu ngo yego Ismael izamugira ishyanga, ariko nawe, ariko ntabwo ari we isezerano, ntabwo ari we nzanyuza mu isezerano naguhaye. Mwayumvise? Dushobora kubona muri Egiputa ari isi ibintu tukabyita imigisha, kuko bijyanye n'ibyo twari dukeneye. Mwayumvise? Hanyuma tukavuga ngo twashubijwe. Ismael ni ukuvuga ngo twashubijwe, Imana yatwumvise. Ikizakubwira ko atari Imana yakumvise, atari Imana yashubije, uyo Ismael igihe cyose ari mu buzima bwawe nta mahoro uzagira. Hanze bazabona yuko washubijwe, ariko indani imbere nta mugisha w'amahoro byazanye, ahubwo byazanye umwiryane, byazanye intonganya, byazanye ubushamirane, byazanye kuba mu buzima budafite umudendezo. Amen. None batubwiye iki? Kugira ngo Aburahamu na Sara babone amahoro, byabaye ngombwa yuko bafata icyemezo cyo gusenda ya nshoreke n'umuhungu we. Amen. Ntabwo ari kubacumbikira muri annexe, ni ukubereka la grande porte, ni ukubereka amarembo atigenda. Bitabaye bityo nta mahoro uzabona na Agar n'umuhungu we. Nta kompromis. Mwabyumvise? Twafashe umwanya wo kureba mu buzima bwacu ibyo twakwita ba Ismael. Wabonye iyo tubakorera rero ngo ntabwo uyu mwana w'inshoreke azaragwanwa n'uwanjye, akwiye kumviraho mu rugo, ngwirukana inshoreke n'umwana wayo n'umuhungu we, ntago bazaraganwa na Isaka. Twabonye ko Isaka biravuga ngo rire inseko, bituruka ko Imana yabwiye Aburahamu ngo umugore wawe Sara mu mwaka utagiye nk'iki azaba akikiye umwana w'umuhungu. Sara arabyumva araseka, abyaye rero umwana w'umuhungu amwita inseko, guseka. Isaka ni ukuvuga mu gihe burayo guseka. Isezerano ry'Imana risohoye mu buzima bwacu rituzanira inseko. Imana ihabwa icyubahiro. Ntabwo bituzanira kwitotomba, kwivovota, ngo uri mu migisha kandi nta mahoro ufite, ngo uri mu migisha ariko nta byishimo ufite, ngo uri mu migisha nta mudendezo ufite. Iyo niyo ari ikibazo. Ikizakubwira ko witungiye ba Ismael gusa, sibyo? Satani arakudurumbanya, kuko Ismael ava muri Egiputa, sibyo? Kuko Ismael abyarwa n'umunyegiputakazi. Ni imigisha tuvuga ngo turafite, ngo twarashubijwe, naho yavuye muri Egiputa, yavuye muri isi, mu buryo bw'isi, mu nzira z'isi. Hanyuma rero ingaruka tutangira kuba mu bintu, ariko wa munezero twari dufite mbere Ismael ataraza, ya mahoro, kwa gukunda Imana, kwa kuboneka mu nzu y'Imana, haleluya, no mu murimo w'Imana, bigatangira kutuba kure, tugatakaza rero cya kintu kitagugwa amafaranga, wa munezero wagakiza. Amen. Ariko Isaka we iyaje azazanye ibyishimo. Imana isubije isezerano, rizana amahoro, rizana ibyishimo, rizana umudendezo. Bibiliya tubwiye hano ngo abana b'inshoreke ngo bazaba benshi kurusha abana b'isezerano. Mwitonde, kubera yuko ba Isaka impamvu ari bakene kubera iki?
kuko Isaka aza hashize igihe runaka cyo kugeragezwa, noneho tukabura kwihangana, Isaka agaherayo. Ariko Abayisimayeli baba batonze ku rugi. Ariko si wowe uzaguma uvuga ngo urasenga uragira gute? Ngo wararangije, ngo ufite diplome, ngo urasenga Imana, ngo izagura akazi. Ngwino nkwereke. Satani abite ngwino nkwereke. Agaya arahari. Wowe shaka gusibumba 100, tugende tutange ahantu. Bucubona akazi. Agaya arinjiye. Bagira yashatse ngo uzavana mu mushahara wa mbere uyasubize. Akazi wisuka bona. Frere ya mbere Mustafa uriye shira kuri gahunda yo gushima ku cyumweru. Ugahita uza hano ati Imana ishimwe, nashubijwe, nabonye akazi. Akazi se kaje gute? Ni Isaka se. Isaka ntago ava muri Egiputa. Isaka nuwo ku butaka bw'isezerano. Kumbe rero uwo ni Ismaili. Reka rero kari akazi ukagemo, ejo ugakubitirwemo, uruke mageragere. Imana yaguha akazi ikujya mageragere. Utangira ugende hariya upagane, uhinduka umupagane. Ntago wibaga utangiye kwiba, ntago wabeshaga utangiye kubesha. Ibyaha birisuka. Kubera iki? Ngo abana b'inshoreke bazaba benshi kurusha abana b'isezerano. Reka tuwasome, si byanditswe yaruse. Amen. Haleluya. Haleluya. Abagalatiya 4 niyo turi 27. Ega ibyanditswe byera bivuga icyo bivuga. Kuko byanditswe ngo ishime ngumba itabyara, tera hejuru uvuge cyane utaramukwa, kuko abana b'inyungwakazi ari benshi baruta ab'inkundwakazi. Amen. Abenshi ni bande? Ari inyungwakazi. Uwo ni ndese. Car les enfants de la délaissée seront plus nombreux que les enfants de celles qui étaient mariées. Kuko abana b'inyungwakazi ari benshi baruta ab'inkundwakazi. Amen. Amen. None reba, Abarabu bose n'Abayuda benshi ni bande? Si Ismaili. Wajuze? Ni iri jambo. Abarabu bose bakomoka kuri Ismaili. Abayuda bakomoka kuri Isaka binyuze muri Yakobo. None uyu munsi abana bakomoka kuri Ismaili bafite amajene ya Ismaili na mamiliyoni, ariko abana bafite amajene ya Isaka ni bake. Noneho ntabwo turavuga muri Bibiliya, turavuga noneho uyu munsi uko bimeze. Si ibijambo se ngo abana bazakomoka kuri Isaka bazaba bake, abasomoka kuri Ismaili bazaba benshi. Abarabu ni benshi, n'abahuriye n'Abayuda. Amen. Bivuga ngo rero muri iyi nzira turimo yo kugendana n'Imana, haleluya, ari ingorane nyinshi tutitonze, cyane cyane ku bintu byitwa imigisha. Haleluya. Haleluya. Ngo Abismaili nako abana b'inshoreke ngo ni benshi cyane, kubera ko biroroshe muri iyi si ari Egiputa kugera ku bintu mu nzira y'ubusamo kandi byinshi nta mvune. Ariko kugira ngo uzagere ku isezerano ry'Imana risohozwa ariwe Isaka, birasaba igihe cyo kwihangana.
kandi kamere ya kimuntu birayigora kwihangana. Ingero ni nyinshi. Amen. Ubu nona hari inzira wanyuramo, we musore uri hano, hari inzira wanyuramo ugahita uva mu bibazo by'amafaranga. Wabyumvise? Ariko izo nzira ni Ismaila. Ni Ismaila. Aburahamu yabyaye Isaka afite imyaka ingahe? Ijana. None yahawe isezerano ryari? Yari akiri muto, un quart de siècle. 25 à 24 ans. Mwabyumvise? Arabwa isezerano amara imyaka 24 kuri 25 ni isezerano ryasohoye. Mwabyumvise? Rero isezerano ry'Imana ntabwo ari ikintu kinyura mu nzira z'ubusamo. Na niyo mpamvu Yakobo yaratubwiye ngo kwihangana kukwiye kutubaho kugakora umurimo wako. Nta kwihangana ntabwo uzigera ubyara ba Isaka. Nta kwihangana nta Isaka azavuka. Nta kwihangana wowe uzitungira ba Ismaili gusa. Kandi uzajya uhagarara hariya ngo warashubijwe. Mumvise ngo ba Ismaili ngo ni benshi. Uzumva imvugo y'abantu bamwe, yewe ngo ntabwo umurokore ukuri yatunga. Icyambere ntabwo yajya gucuruza adakora ibyo abandi bakora, ngo agende ahimbahimba amafagitire atariyo, sibyo? Agende asora ijana ku ijana. Nashaka kubwira ngo Ismaili kumubona biroroshye kuko ni inzira z'ubusamo, ariko kugira ngo uzabashe kubona Isaka, uzaba umufite gutya ugenane nawe Aburahamu yishima abona Isaka, kuko Isaka yivuga ngo iseko. Kuva Isaka yaziye, Sara araseka na Aburahamu agaseka. Ariko byavuye he? Byavuye ku rugamba rukomeye rwo kwizera no kwiringira ibitakwiringirwa. Ibyo rero biratugora. Ba Isaka ntabwo tubategereza, biratuvuna. Turishakira ba Ismaili ko baza bugufi, kuko Bahagayi barahari hose. Bahagayi barahari. Hagayi ni inzira zose za Egiputa, sibyo? Zihita zikuvana mu bibazo ako kanya. Hanyuma we murokore mwiza rero ukajya gutanga ubuhamya ngo warashubijwe. Ariko Imana yo mu ijuru bireba ninde yagushubije, ntabwo ari jewe. Tuti arrange c'est tout, n'amarrangement. Ariko Imana ikakubwira ingaruka. Nutunga ba Ismaili nta mahoro uzagira. Nutunga ba Ismaili uzajya uri mu mvurungano gusa. Okay? Ariko Isaka aratinda, ariko azana inseko. Isaka aratinda, azana ibyishimo. Haleluya. Haleluya. Isaka aratinda, azana ibyishimo. Amen. Muri iki gihe rero biragoye kurusha mu gihe cya Aburahamu. Muri iki gihe kwihangana nta guhari mu bantu benshi. Barashaka inkono ishyako kanya barye, kuko turi muri generation microwaves, turi muri generation micro-ondes. N'inkono y'Uwiteka iratinda, inzara izakwica, kuko inkono y'Uwiteka iratinda. Inkono y'Uwiteka
iratinda, kuko inkono y'Uwiteka ihira igihe, ariko iyo yaruye biraryoshye. Mubaza ko ibyo kurya bya microwave biraryoshye. Aje kubaza, iyo mukoze anniversaire yanyu mucanara ngo iyo ushizeho biragutwika, kandi mbona ari imiriro ntabwo bigutwika. Feu d'artifice by Ismael ni feu d'artifice, birashasha. Aha ngo mwambonye narasubijwe. Abo warasubijwe. Rindira Agari akuvudukane. Rero nta yindi nzira ihari, tukwiye gusenda Agari n'abana be kugira ngo tugire amahoro. Amen, amen, haleluya. Mwabonye ko rero abantu benshi cyane barabeshera Imana ngo Imana yarashubije, kandi ntabwo igeze isubiza, ntabwo igeze isubiza. Nimwibaze, eske byari bigoye ko Agayi bamwe Aburahamu yari afite agapasere gato? Mwumvise ubutunzi yari afite? Mvuga ngo yari afite ibikingi, kubera yabuze ahantu amubakira akazu ku ruhande. Nimwibaze i Kanani n'urugendo uriya mudamu yakoze asubira iwabo muri Egiputa, ntihageze ahantu akananyoterwa. Ese Aburahamu yari afite ubutaka buto mu buryo atakubakira Agari n'umuhungu Ismaili ariya ku ruhande? Ubutaka bwari buhari, ariko decision hano yafashwe irakomeye ngo chasse, verbe chasser, chasse, ngo senda, irukana inshoreke n'umwana wayo, kuko ntabwo azaraganwa n'uyu Isaka. Kubera iki? Birantangaza. Mu bisanzwe jewe nako c'est dur quand même, c'est dur. Ni wamuvanye muri Egiputa, none bamurukanye muri ubu buryo, kandi ntabwo ari we yagiye kugerageza Aburahamu, sibyo? None ibitewe, ariko biratangaje. Aburahamu ngo arababara n'iryo jambo rya Sara. Mu gihe akigenda ababaye, ubwo rero bamaze iminsi batavugana, sibyo? Mu gihe ababaye, umviriza, Imana iraza, dore ko yavuze Aburahamu, umvira ibyo yavuze Sara, umvira ibyo umugore yavuze, irukana. Iyo ni Imana, kuko Imana ikunda Aburahamu, ngo ariko ntacyo na Ismaili nawe nzamugirisha ishanga, ariko ntabwo ari we nzanyuza mu isezerano. Imana iwiharezo Sara, wabizi? Imana irakubwira rero ati, nubwo ibyo bintu bikomeye uhita ngo ni imigisha, ariko urabizi yuko byavuye muri Egiputa. Amen. Kandi byaje mu nzira ya Egiputa bikabyara Ismaili. Ntushobora kunezererwa agakiza mu gihe udafashe icyemezo gikarishe cyo kubisohora, apana kubicumbikira muri annexe, kubisohora kugira ngo uzajye witungira Isaka gusa, niwe uzagera inseko. Isaac veut dire rire, guseka. Ismaili veut dire Dieu a entendu, Dieu a exaucé, Imana yashubije. Yewe Imana yashubije nyinshi ni Ismaili gusa, sont des arrangements, ntabwo ari Imana yashubije. Baragiye bari yaranje kora amanyanga, mwabyise. Nyuma mu matorero harumye, ijambo ry'Imana rishurwa ryabaye ingume, ijuru ry'Imana ryabaye ingume. Dufite amadini n'amakurite n'ibiki, ariko presence y'Imana nzima ntayo, kuko abantu bose barigiye muri Egiputa, bavuye mu isezerano riratinda, ntibizera Imana kwizasubiza, barigiye muri Egiputa, birongorera Agari, none bakaba bitungiye Ismaili. Voilà.
turashaka gufata icyemezo gikarisha umugoroba, turashaka gusenda abo bagari n'abana babo. Imana ishimwe. Ninde yiteguye? Uriteguye? Nimba bahari wirukane. Amen. Ega rien ne vaut, nta kintu gihwanye no kwemerwa n'Imana. Amen. Nta kintu gihwanye no kwemerwa n'Imana. Iyo umuntu afite amahoro n'Imana, afite ubusabane n'Imana, apana kwibesha bya kiroko gusa bitari byo. Imana nzima, relationship z'ukuri bitanga amahoro, amahoro asendera nk'uruzi udashobora kugura muri iyi si. Nubwo baguha aka kanya jet privé ngo byose tuzatubika varinga, wowe indege gusa na pilote n'ibiki n'amavuta n'amaparking aho ibyo byose, wowe gusa ushatse kujya hariya ugende, turayiguhaye. Nimba ari Ismael minsi ya mbere uzagendera mu birere, ariko fira mesure Imana izakwereka ari Ismael, uzajya uyijyamo ufite agahinda katagira kuzinukwa. None kaguma ku kibuga cy'abandi ikamera ibyatsi ku mapine, utagishaka no kugenda. Niko bimeze. Yego ushobora kuba mu bintu utabibona, kuko mbere warabishudukiye kuko ari Satani waguhumye, ariko noneho nta mahoro byazanye, nta munezero byazanye. Ahubwo wasubiza amaso inyuma ukimereye umuntu muto wikundira Imana. Birashobora ko udafite n'amafaranga yo kugura telefone nshasha, ariko wavaga mu rugo uririmba Zaburi. Haleluya. Ndetse kwitahira n'amaguru ugenda ushima Imana, wa munezero se uzawugura iki? Uzawusubiza gute? Uzawuvana he? Noneho dore isi rero yinjiye mu mwaka w'ubusharire, aho n'amafaranga n'ibintu byo kwisi ntibishobora na rimwe gusekeriza abantu, kuko birakomeye. Ejo sinwabumvije hano wa mu economiste yaravuze ngo 2024 sera pire que 2023 avec des chiffres, amadata y'ukuri apana yo gutrika. Kandi niko bimeze ubu, kuko ibintu byose biri ku musenyi. Umusenyi uragenda ubihanura, ubijyana. Niyo mpamvu ubona abantu nta mahoro bafite. Aparama bashobora kuba bafite ibintu byinshi, ariko nta mahoro bafite. Nimba bitwa abakristu bafite idini ry'imitsi ireze. Amen. Ijambo ry'Imana igihe cyose rizaguma ari ijambo ry'Imana. Nimba Imana ivuga ngo nta mahoro ku bafite ba Ismael, nta mahoro azaba koko. Reba rero niyo dushaka kureba rero, tuko turaza gusoza dusenga, sibyo? Reba rero, nubwo Abrahamu ashaje imyaka 100, nubwo Sara ari umukecuru, urebe uko bimeze, ni amahoro masa masa. Amen. N'ibyishimo. Ndagutindiye kubirukana. Oya, ndatinze kubirukana. Uyu munsi turabirukana. Muribaza ko kwikura abayismaili biroroshye? Nimutashingira inyo kurindi. Dore na Abrahamu byaramugoye kubikura. Soma Itangiriro 17 umurongo wa 15-18. Mwumve nawe nakujya. Imana yongera kubwira Aburahamu iti,
Sarayi umugore wawe ntukamwite ukundi Sarayi, ahubwo ujye umwita Sara. Nanjye nzamuha umugisha kandi nzaguha umwana w'umuhungu kuri we. Nzamuha umugisha koko kandi azaba nyirakuruza w'amahanga. Abami b'amahanga bazakomoka kuri we. Amen. Maze Aburahamu arubama araseka aribaza ati, mbese umwana azabyarwa n'umaze imyaka 100 avutse, kandi na Sara umaze imyaka 90 azabyara? Aburahamu abwira Imana ati, icyampa Ishimayeli akabaho ari imbere yawe. Amen. Yamwirukanye ngo abungo agire gute ngo abeho. Nawe rero abo Ismail ntabwo byoroshye kubikura, ahubwo uraza kubasengera ngo bakizwe. Tu vas prier pour les recycler. Ntabwo byoroshye. Dore Zakayo yari itungiye bya Ismail gusa. Mu butamenya bwe, none ahuye na Yesu arabimenya. Amen. Dore uko yavuze. Amen. Uyu mugabo yaratsinze igitego. Zakayo umukurisha po. Amen. Igitego. Zakayo. Haleluya. Reka tumujake muri Luka. Amen. Haleluya. Zakayo yasinze igitego 19 muri Luka. Soma ubuzima bwa Zakayo tubusome twihangane. Wafuma wihangana ariko ba Ismail Imana bagukize. 1:10. Yesu agera i Yeriko arahanyura, nuko hariho umuntu witwaga Zakayo, yari umukoresha w'ikoro mukuru kandi yari umutunzi. Ashaka kureba Yesu ngo amenye uko asa, ariko ntiyabibasha kuko abantu bari benshi kandi ari mugufi. Arirukanka ajya imbere, yurira umuvumu ngo amurebe kuko yari agiye kunyuraho. Yesu ahageze arararama aramubwira ati, Zakayo ururuka vuba kuko uyu munsi nkwiriye kurara iwawe. Yururuka vuba amwakira anezerewe. Abantu bose babibonye barabyivovotera bati, dorere agiye gucumbika ku munyabyaha. Nuko Zakayo arahaguruka, maze Zakayo arahaguruka abwira umwami Yesu ati, dore databuja, umugabane wa 2 w'ibintu byanjye ndawuha abakene, kandi umuntu wese nambuye ndabimuriha 4. Yesu aramubwira ati, uyu munsi agakiza kaje muri iyi nzu, kuko nawe ari umwana wa Aburahamu, kandi umwana w'umuntu yazanywe no gushaka no gukiza icyari cyazimiye. Amen. Amen. Batangiye kudekiriva Zakayo bavuze ngo yari umukire. Amen. Et voici un homme riche appelé Zaché. Yari umukire. Sibyo? None abantu bose bamubonaga muri ubwo bukire ntibabonaga ko ahiriwe. None hano Bibiliya yagira noneho nyiri ubwite, nyiri ubwo bukire yadukingura ibanga ry'ubukire bwe, kuko yavuze ngo narambuye. Babyumvise? Yaribaga Kayisari kuko yari umukoresha w'ikoro. Yega Kayisari akiba n'abantu. Umusaza akubwira ngo ishuri 1000 akamushuza 10,000 kuko atazi gusoma no kwandika, akibaza ko ari byo Kayisari yategetse. Na Kayisari nawe akavana mu isanduku ye agafarisifiya imibare. Ubwo ubutunzi bwa Zakayo niho bwaturutse. Nta n'umuntu agiye kumushinja, ahubwo arabwiye Yesu ngo, mwami ati ubutunzi bwanjye
ndabucamo kabiri, igice kimwe ngihe abakene, kandi umuntu nambuye ndamushura inshuro enye. Ninde yambwiye ko yambuye? Harabizi mutima nama. Nuvuga ngo buriya butunzi bwa Zakayo ni Ismaeli. Anyubise. Ariko amaze kubona Yesu aravuga ati pu ndabivumye. Ahubwo a partir uno munsi bimveho burundu. Ahubwo shaka noneho kwitungira Isaka. Nubwo yatinda nzamutegereza. Imana ihabwa icyubahiro. Nguko umuntu ashaka gukingura urugi kugira ngo haje inseko, hazi ibyishimo mu buzima bwe. Nawe ubundi tuzamugakiza ka fake k'imihango n'imigenzo, tuzagira agakiza ka feu d'artifice. Niyo mpamvu ubona abantu la puissance du salut, imbaraga z'agakiza ntazihari. Ni ibintu biri seke, biri mekanike. Mwabyumvise? None uko iminsi igenda itinda niko n'akari gasigaye ko gushushanya n'uburyarya kagenda bisigaye tunanirwa no kuryarya rega. Murabona haleluya ituruka mu mutima, murabona ko ibifite imbaraga. Ariko mu gihe byashize, kubera ko mu isi ibintu byari bikimeze nk'aho bigenda, twashoboraga kwishushanya ko haleluya. Ubu rero ko ibintu bikomeye ntari rusigaye tunanira, igakwamira mu muhogo, kuko n'uburyarya burananirana mu byerekeye agakiza. Uyu munsi naje kubabwira bene data, nimba dushaka umunezero wa Zakayo yagize, Yesu agiye kurara iwe, tukwiye kwikura Abayismaeli. Uko niko Zakayo yakoze, si yabivuze se? Ariko se turabyikura twe? Biragoye. Ibaze nk'umuntu ari mu nzu yariganije n'urugero, kandi aritwa ko none Imana yamubwiye ati biriya ni ibya Ismaeli. Niyo mpamvu Zakayo atigeze yemera ko Yesu akanagira mu rugo rwe atabanze kwirukana ba Ismaeli. Amen. Ba Isaka barakabaho, ariko ba Ismaeli bakwiye kugenda mu izina rya Yesu. Ismaeli muvane mu buzima bwawe. Harakabaho Isaka, harakabaho ibiva mu masezerano y'Imana, harakabaho ibiva mu masezerano y'Imana, harakabaho ibiva mu masezerano y'Imana. Haleluya. Harakabaho Isaka, harakabaho ibiva mu masezerano y'Imana. Abo bagayi batubyariye ibyavuye muri Egiputa, uyu munsi turashaka tubirandure n'imizi. Icyo byadusaba cyose mu izina rya Yesu Kristo. Ntabwo umwana w'inshoreke azaraganwa n'umwana w'isezerano. Ntabwo Ismaeli araganwa na Isaka, ntibibaho. Ntabwo ibyo bintu bibiri biba mu buzima bw'umuntu. Ismaeli na Isaka ntabwo baraganwa. Ismaeli akwiye gucyahwa. Ismaeli na nyina Gari akwiye gusendwa, kuko ntibashobora kuraganwa. Ismaeli afite ibye na Isaka afite ibye. Wereye none uvavanura ibintu mu buzima bwawe. Ismaeli ukwiye kumusenda, ukwiye kumwirukana na nyina Gari. Icyabibyaye ukirukana, n'icyabyawe ari Ismaeli ukwiye kubirukana mu izina rya Yesu Kristo, kugira ngo ubuzima bwawe buzure mu munezero, buzure mu mahoro, buzure mu byishimo. Haleluya, haleluya, haleluya. Dans le nom de Jésus. Haleluya. Dans le nom de Jésus. Haleluya. Mu izina rya Yesu. Nous venons devant ta présence, Seigneur notre Dieu. Turaje imbere yawe Mana yacu. Tu as appelé notre père Abraham. Wahamagaye sokuruza Abrahamu Durant son pèlerinage. mu gihe cy'urugendo rwe. Il n'a pas été toujours à la hauteur. Igihe cyose ntabwo yarageze mu rwego. Il a eu des temps yagize ibihe où il a vécu le bas.
aho yabaye mu bihe byo guca là où il a perdu la foi. aho yatakaje ukwizera. Et c'est dans ces moments d'éclipse du soleil de foi Ni muri ibyo bihe by'ubwira kabiri bwo kwizera que Satan en a profité niho Satani yamuboneyeho pour introduire Agar dans sa vie. kugira ngo yinjize Agari mu buzima bwe. Et Agar a enfanté Ismaël. Agari abyara Ismael. Et le trouble a commencé dans sa maison. Niho rero ibibazo byatangiye mu rugo rwe. C'est là où il a commencé avec Sarah à manquer de paix. Niho hamwe na Sara habuze amahoro. L'instabilité. Guhungabana. C'est vrai, ils avaient acquis des richesses Yego bari babonye ubutunzi à partir d'Égypte. bavanye muri Egiputa, Mais il n'y avait plus de paix. ariko nta mahoro yaragihari. Il n'y avait plus de chants d'allégresse dans leur maison. Nta ndirimbo z'ibyishimo zari zigihari mu rugo rwabo. C'était des richesses et d'arrangements. Yari ubutunzi bwavuye mu kwirwanirira. Jusqu'au jour où la décision a été prise de chasser Agar et son enfant. Kugeza igihe hafashwe icyemezo cyo kwirukana Agari n'umwana we. Et à partir de ce moment-là, Uhereye uwo munsi Isaac a amené la joie. Isaka niho yazanye amahoro. Isaac a amené le rire. Isaka azana guseka. Mais Isaac est venu très longtemps après. Ariko Isaka yaje nyuma yaho cyane. Parce que tes promesses, Kuko amasezerano yawe elles tardent certainement. aratinda nibyo, Mais à la fin, elles se réalisent toujours. ariko ku iherezo agasohora. Et chaque promesse divine, Kandi buri sezerano ry'Imana lorsqu'elle s'accomplit, iyo risohoye elle crée la joie, rizana umunezero, la liberté. ukazana umudendezo. Je prie pour chaque personne dans l'église Ndasengera umuntu wese mu itorero qui a de Ismaël dans sa vie. afite ba Ismaili mu buzima bwe. Donne-lui, Seigneur, l'audace Muhe imbaraga ubushizi bw'amanga de chasser Ismaël kwirukana Ismaili et en chassant aussi Agar, no kwirukana Hagari, la source qui a engendré ce qu'il appelle la bénédiction. ariwe soko yaturutse mu icyo yita umugisha. Au nom de Mu Jésus, izina rya Yesu, que Agar et Ismaël soient chassés de ta vie. Agari na Ismaili birukanwe mu buzima bwawe. Dans le nom de Jésus, Mu izina rya Yesu, que les troubles s'arrêtent rero impagarara zikurweho. et que Isaac Isaka prenne toute la place. afate umwanya wose. Dans le nom de Mu Jésus, izina rya Yesu, dans ta vie spirituelle, mu buzima bwe bw'umwuka que tu es Isaac. ube Isaka, Que tu es Isaac. ugire Isaka. Dans ta vie matérielle, Mu buzima bw'ubutunzi bwawe que tu es Isaac. ugire Isaka. Dans le nom tout-puissant de Mu Jésus. izina rikomeye rya Yesu, Et que tu connaisses le rire. nawe ugire guseka, Et que tu connaisses le rire. kugira ngo ubashe guseka, Que tu connaisses la joie. kugira ngo ubashe guseka. Parce qu'Isaac apporte la joie Kuko Isaka azana umunezero dans la vie. mu buzima bw'umuntu. Au nom de Jésus. Mu izina rya Et que Yesu, son mouvement de l'esprit uko gukora k'umwuka continue à agir dans nos vies. gukomeze gukora mu buzima bwacu, Jusqu'à ce que nous déracinions tous les Ismaël. kugeza Agar. igihe tuzarandurira Abagari na Ismaili mu buzima bwacu, Et qu'il ne reste que Isaac hagumemo gusa aba Isaka qui apporte la joie, uzana qui umunezero, apporte la paix. uzana amahoro. Et je prie Kandi ndasenze pour que tu sois un homme, une femme de foi. kugira ngo ube umugabo n'umugore wo kwizera, Quelqu'un qui fait confiance en Dieu. umuntu wiringira Imana, Et que tu aies une pleine espérance dans les promesses de Dieu. kandi ugire ibyiringiro byuzuye mu masezerano y'Imana, Et que Dieu t'accorde kandi Imana iguhe le don de persévérance impano yo kwihangana dans les promesses de Dieu. mu masezerano y'Imana. Au nom de Mu Jésus, izina rya Yesu, que Dieu t'évite les raccourcis de la vie. Imana ikurinde inzira za bugufi mu buzima bwawe, inzira z'ubusamo. Que Dieu t'évite des raccourcis dans la vie. Imana ikurinde inzira z'ubusamo.
pour accéder aux bénédictions. kugira ngo ugere ku migisha Dans le nom de Jésus. mu izina rya Yesu. Et que ta vie soit malléable ubuzima bwawe bworohere pour que l'Esprit la conduise kugira ngo umwuka wera abuyobore vers l'accomplissement des promesses de Dieu. abuganisha ku gusohora kw'amasezerano y'Imana. J'appelle la grâce de Dieu sur ta vie. ndahamagaye ubuntu bw'Imana ku buzima bwawe Au nom de mu Jésus-Christ. izina rya Yesu Kristo. Que tout le monde dise Amen. twese tuvuge amen. Amen. Ubuntu bw'umwami wacu Yesu Kristo n'urukundo rw'Imana no gusabana n'umwuka wera biyantu twese amen. Shalom shalom.